sira tu ambambi we ni uganja vugira umutambyi mukuru kandi yitwa rukundo yambere inshungu ku musaraba yanze ko nzazimira ugariho nanjye ndiho yicaye iburyo bwa data byararangiye ku musaraba ikaruvari ikaruvari Urubanza, Kristo niwe nzirata. Yishyuye imyenda yanjye yose, anguza amaraso ye, yanteguriye umurage. Gami gomijuru ya meni neje nyesanje kwasi nizazo se ya mereye kubuntu amazi yubugingo yararangiye Yesu wanyitangiye mbega amavuta nezeza n'umunezero nzagira uguza ugeze ku bicu ugarutse kujyana mbega amavuta nezeza